imana avuga ati yego yego ku mugambi w'imana kuri uyu munsi igitangaza gikomeye cyabaye kubera ububasha bwa Roho Mutagatifu ijambo yigize umuntu mu nda ya Bikira Mariya uyu munsi turazirikana impuruza ya Nyagasani yo gukora ubushaka kwe Imana ishira ko ntawe ishiraho igitutu Imana yubaha ukishyira ukwishyira ukizana kwacu nk'uko Mutagatifu Augustine abivuga Imana yaturemye itatugishije inama ariko ntizadukiza tutabigize mu ruhare dufite uburenganzira bwo guhitamo yego cyangwa oya ku mugambi w'Imana mu buzima bwacu bwa buri munsi bavandimwe nkunda ni ngombwa ubushake bwacu ariko nanone ni ngombwa kureka imishinga yacu ibyifuzo byacu maze tukavuga yego nk'uko Bikira Mariya yabiduhayemo urugero yego ni ituro rikomeye Bikira Mariya yahaye Imana ndetse na mwene muntu muri rusange yego ya Mariya ni inyamibwa kuko niyo mpamvu nyamukuru yo gucungurwa kwacu burya ibintu bikomeye biba mu buzima bwacu iyo twemeye Imana ikatugira ibikoresho byayo ibaruwa yandikiwe Abaheburayi twumvise iti ntiwanyuzwe n'ibitambo n'amaturo ahubwo wampangiye umubiri ntiwashimishijwe n'ibitambo bitwika bihongerera ibyaha nuko ndavuga nti dore ndaje kuko ari njye uhugwa mu muzingo w'igitabo ngo nkore ugushaka kwawe dore ugiye gusama inda ugiye gusama inda ukazabyara umuhungu ukazamwita Yesu ukwemerera Imana kwa Mariya byabaye intangiriro y'iyuzuzwa ry'amasezerano y'Imana ku muryango wayo Mariya ni wa mugore wahanuwe n'umuhanuzi Izayi ko azabyara uzaba umucunguzi wa Isiraheli bavandimwe guhimbaza umunsi mukuru ni ukongera kwibukiranya agaciro k'ubuzima ndetse no kubusigasira tuzirikana ko kubyara atari igikorwa cya muntu ko ahubwo haba harimo n'ukuboko k'umusumba byose twumvise Bikira Mariya ukora ugushaka kw'Imana ku tariki ya 19 twumvaga Yosefu nawe yemera Imana ikajya mu bye Imana ntabwo ituvangira ubwo iratuvangurira Yosefu Mutagatifu wari warasabye umukobwa Imana ikaza ikabimuhindurira Yosefu ntiyajijinganyije nubwo wenda byamugoye kuko yemeye gukora icyo Imana ishaka na Bikira Mariya nawe yemeye gukora ibyo Imana ishaka yego arasobanuje ariko ntabwo ahawe isobanuro wakumva udafashijwe n'Imana Bikira Mariya yumvishe ko azabyara umwana w'Imana arangwa no kwicisha bugufi arabyemera nk'abakobwa mwe muri hano ibaze marayika kugendereye kakubwira ko uzabyara umwana w'Imana wenda akabikubwira nko mu kiliziya uri wenyine wasohoka waremeremesheje nje na marayika twahoze turi gutwika twatwitse ngo nzabyara umwana w'Imana da Bikira Mariya siko byagenze yabyakiranye ukwemera kuri uyu munsi Bikira Mariya natwigishe atubere urugero rwo gukora ubushaka kw'Imana tuvuga yego kugira ngo igaragaze ibitangaza byayo mu buzima bwacu igihe cyose dukoze icyaha tuba tuvuze yego oya ku mugambi w'Imana bityo bikadushyira kure y'ibitangaza Imana ibishaka kudukorera bikomeye mu buzima bwacu ibyo bitangaza bishoboka iyo tuvuze yego twubaha ijambo ry'Imana
tunari kugushaka kwayo ugakorwa mu buzima bwacu. Nshuti nkunda, uyu munsi Bikira Mariya natubere urugero. Ni kenshi Imana iza mu buzima bwacu, ni kenshi Imana igira byinshi bikomeye dukoresha. Turangwe no kwicisha bugufi, maze yego ya Bikira Mariya natwe itubere, yego tureberaho, maze tureke Imana itwigarurire ize mu buzima bwacu. Ni amahire ko turi gusoza uyu mwiherero, twabonye umwanya wo kuvugana n'Imana, kandi twavuganye ko Imana nta n'umwe irya sini. Ibyifuzo dufite ni byinshi kandi byiza, tubitura Imana tubinyujije ku mubyeyi Bikira Mariya, kuko ni mudatenguha azabimugezaho bidatinze. Nyagasani Yesu nabane namwe. Muhaguruke twamaze kwemera kwacu. Ndemera, ndemera.